Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteo igice cya gatatu umurongo wa 16 n'uwa 17. Ijambo ry'Imana rigira uruhare rukomeye mu guhinduka k'ubuzima bw'uryiga kandi akaryumvira. Nitwa Kayibanda Théogène, ndi umusore, ndi umukristo ushima Imana, nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwanjye. Maze gukizwa, ubuzima bwanjye bwarahindutse, ariko bwahinduwe cyane no gusoma Bibiliya. Ko ku giti cyanjye ndafata umwanya nkayisoma buri gitondo. Iyo mbyutse mu gitondo ndabanza ngasenga ngashimira Imana ko yandinze iryo joro. Hanyuma mbere rero yo gufungura telefone no gukora ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ndabanza ngafata umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Icyo Imana yanyigishije muri rya jambo ryayo, niba ari ishimwe nabonyemo nkayishimira, niba ari icyaha nabonyemo cyo kwihana nkihana, niba ari ibyo Imana isezeranyije nkanayishimira, niba ari ibyo Imana imbwiye guhindura nkabihindura. Iyo ndi njyenyine muri kwiga ijambo ry'Imana ndi njyenyine, ni uko nk'uko mbigenza kandi mbona bigenda bingirira umumaro. Nitwa Ntwari Guillaume, ndi umugabo umugore. Ubuzima bwanjye nabushingiye kuri Bibiliya, kubera ko naje gusanga Imana ivuganira nanjye mu ijambo ryayo. Hanyuma buri gitondo uko mbyutse mfata Bibiliya ngasoma, nibaza ibibazo bimwe na bimwe mu ijambo nasomye, nimba harimo amashimwe ngomba gushima Imana nkayashima, nimba ari icyifuzo agitanga. Hanyuma iyo maze gusoma buri mugoroba ngira umwanya na madamu wo gusangira ibyo nasomye, ariko inshuro nyinshi twifashisha ibitabo bimwe na bimwe bishobora kutuyobora mu buryo bwo kwiga ijambo ry'Imana. Muri rusange ni ubwo buryo mbayeho bwo kwiga ijambo ry'Imana ku giti cyanjye ndetse n'umuryango. Murakoze. Nitwa Mushimimana Sandrine, ndi umukobwa ndakijijwe nakiri Yesu n'umwami n'umukiza wanjye. Mu buryo bwo gusoma ijambo ry'Imana, mu gitondo ndabyuka ngasenga nkiragiza Imana kugira ngo imfashe mu mirimo y'uwo munsi wose. Hanyuma bitewe n'uko nirwa wenda mu mirimo yo mu rugo, nimugoroba niho mbona umwanya wo kugira ngo negere Imana, nsome ijambo, numve inganiza icyo imbwira uko ijambo ry'Imana rimugura. Ubwo ndafata Bibiliya nkasoma, nkabona uko nkwiriye guhinduka. Ntabwo kwiga ijambo ry'Imana birangirira kuryiga uri wenyine, kuko dukenera kwiga nk'itsinda nanone kugira ngo dusangire ibyo twungutse igihe twigaga turi twenyine, kandi dusengerane, dusangire amashimwe, duterane inkunga ndetse tunakomezanye. Nasomye ijambo rimbwira mu migani igice cya 27 umurongo wa 17 rivuga ngo uko icyuma gityazwa ku kindi niko umuntu atyaza mugenzi we. Byanteye kumva ko nkeneye abandi mu buzima bwanjye bwo mu mwuka kugira ngo mbashe kugira aho ngera. Byampaye kumva ko ntihagije, ahubwo nkeneye n'abandi bizera kugira ngo tugire ahantu tugera. Nagize amahirwe yo kubona rero itsinda dufatanya kwiga ijambo ry'Imana, aho duhura tugafata umwanya wo
gushima Imana tugatambutsa amashimwe hanyuma tugafata igitabo tukagitangira ku gice cya mbere tukagisoza aho tugenda gake gake umurongo ku murongo tukagira aho dusoza igitabo ibyo byampaye guhishurirwa cyane noneho umugambi w'Imana n'imbaraga z'ijambo ry'Imana ku buryo ibyo ngibyo byampaye kumva ko mfite inshingano yuko nanjye nkwiriye kuba natoza abandi bizera bintera gushaka abandi basore dushobora kujya duhura nanjye nkabafasha muri ubwo buryo bwo kwiga ijambo ry'Imana ibyo rero nibyo nakwita ko Imana itangiye kugenda inyagura muri ubwo buryo bwo kwiga ijambo ry'Imana ikindi cyo kuba ari cyiza mu kwigira hamwe nuko bituma hari urukundo rundi ruzamuka muri wowe kumva kuri kumwe na bagenzi bawe urabaza wisanzuye bakagusobanurira njyewe ku bwanjye natangiye Bible study hamwe n'abandi nsa nk'udakunda kuvuga ngira isoni ariko kugeza ubu ngeze ku rwego noneho bangiriye icyizere nkaba nanabayobora kandi atari uko ari ubundi bwenge bundi burenze ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo umenyere ugire ukundi gukura ubwo rero kwigira hamwe n'abandi ijambo ry'Imana ni byiza cyane birafasha kuko wungukiramo byinshi iyo ugize ikibazo ntabwo ukiyererana ahubwo iyo ukivuze hari n'undi cyumviraho mbese bikagukoza niyo ucitse intege urumva muri kwigira hamwe ijambo ry'Imana turasenga tukavuga amashimwe tukavuga ibyifuzo ubwo rero urumva ko ni byiza cyane kuko iyo ugize ikibazo uba baragusengera ukumva ko ukomeye ndetse cyane asubizwa ukagaruka ushima Imana ariko naje gufatanya na bagenzi banjye muri groupe ntoya tukajya twigana nkaza nkababaza nabwo mbona biramfasha cyane noneho bya bibazo nagize ndi njyenyine wa mwanya muto nafashe ndi njyenyine nkaza no gufata n'undi mwanya ndi kumwe n'abandi nabyo nkabona biramfashije kandi rwose nyuma yuko mfashe umwanya uhoraho wa buri munsi wo gusoma Bibiliya ku giti cyanjye na wa mwanya wo guhura n'abandi muri groupe tukigana tukabazanya tugasangira amashimwe tukaganira ijambo ry'Imana kaza guhana n'ibyifuzo aho umuntu afite intege nkeya ibyamubangamiye ibimugoye mu buzima tugasengerana ubuzima bwanjye bwarahindutse kuko hari ibintu byinshi bimwe muri kamere njye ubwanjye zagiye zitsindwa nagiraga byarananiye ariko uyu munsi hari bimwe byagiye birangira rwose nabona ko kwiga ijambo ry'Imana bifite imbaraga zikomeye nubwo bamwe bagenzi banjye bamwe bajyaga basanga ndiho ndarisoma nkamwatse shirawe gusoma ijambo ry'Imana kuri soma cyane bite shaka kuba pastor ariko gusoma ijambo ry'Imana asanze ari ibya buri muntu uwo ari we wese rero ntera imbaraga Kristo bagenzi banjye yabo gikizwa yaba ari uwakijijwe ijambo ry'Imana nabibonye ari nk'ifunguro rya buri munsi yaba ari umwana uwo ari wese uzi gusoma Bibiliya yaba ari umusore yaba ari umugabo yaba ari umumama n'undi uwo ari we wese umukristo akwiriye gusoma ijambo ry'Imana kuko iryo ryonyine rishobora guhindura umuntu umuha imbaraga zo kunesha ibimugerageza bigatuma arushaho gukunda Imana no kuyimenya birenze uko ayizi no kumenya gutandukanya inyigisho z'ibinyoma n'iz'ukuri Mana Data ni wowe mbaraga zacu nitwakwishoboza kwiga ijambo ryawe buri munsi ngo bibe ubuzima twiyemeje ndakwinginze ngo udushoboze kubaho ubuzima unyotewe no kuvugana nawe mwami mu ijambo ryawe twaba twenyine cyangwa turi kumwe n'abandi kuko tuzi ko ari wowe udushoboza niyo mpamvu tukwihaye kugira ngo dushoboze muri uru rugendo tugiye gutangira rwo kujya twigana nawe ijambo ryawe byose tubisabye twizeye mu izina ryawe Yesu urakoze amen